Shalom shalom, ndabasuhuje mwese mu izina ry'Umwami Yesu. Kuri uyu munsi mushya data duhaye kugira ngo twubakike, twubakwe, dusobanukirwe, twige, tubeho twuzuye, tubeho dushyitse, tubeho nta kintu na kimwe tubura ku bijyanye n'inzozi n'umugambi wa data wo kutugira nkawe, mu yandi magambo kutugira abana be. Uyu munsi dusa n'abagana ku musozo w'igihe tumaze twiga cyangwa dushaka gusobanukirwa neza ku bijyanye no gusenga gato nanone, kuko gusenga ni binini cyane. Ndagira ngo nsoreze muri uyu murongo umwe, nsoreze kugusobanura uburyo gusenga kubaka umutekano w'imbere mu muntu, ku buryo amahoro y'Imana yuzura umutima we, hanyuma ayo mahoro akaba ari impamvu y'uburyo ibyo hanze bikumerera. Ndi kuvuga amahoro y'imbere mu mutima wawe aba impamvu y'uburyo isi n'ibidukikije bikora. Amahoro, Pawulo yigeze yandikiye Abafilipi arimo avuga ngo ibyo ukeneye byose bimenywe n'Imana, ngo tubisengeye, tubyingiye, tubishimira, ngo hanyuma amahoro aruta y'umuntu yamenya azarindira imitima yacu, azarinda imitima yacu, will garrison our hearts muri Kristo Yesu. Ikintu gikomeye kiri aha ni uko amahoro arinda imitima yacu. Amahoro ngo ahinduka protection, ahinduka fence, igikuta kirinda imitima yacu. Ushobora no kwibaza kubera iki Pawulo yavugaga ko ngo nidusenga gutyo dushima, tekereza aravuga ngo resulta izaba amahoro. Ariko ubwo nuko amahoro hari icyo aje gukora, si ukurinda umutima wawe gusa, ahubwo nuko umutima wuzuye amahoro ubiba amahoro, uzana amahoro, kandi ukakira amahoro ari mu mashusho y'ibigenda bikubaho. Muri make bikaba ari amahoro mu buzima bwawe. Kubera iki? Kuko wabibye amahoro ari kuva imbere muri wowe, ari kuva imbere mu mutima wawe. So yaravugaga ngo nidusenga ngo amahoro aruta y'umuntu yamenya. Ubwo no kuvuga ntabwo ari amahoro ashingiye kuba nta ibintu byose bitekanye mu buryo bugaragara. Aya mahoro avugwa ntabwo ari absence of the war, kuko hatari intambara, ahubwo ni amahoro ashingiye ku ituze ry'ibikugize byose imbere muri wowe, ya yandi arimo agakiza n'ubuzima, icyo akora atakugumamo gusa, ahubwo abiba ubwo buzima hanze mu isi yawe, maze isi ikakubera iy'amahoro. Muri makeya tekereza ko yavuga ko gusenga kuzana ayo mahoro, gutuma habaho stabilite muri wowe, kuzana iryo tuze, kuzana icyo kiruhuko imbere muri wowe. Gusenga gufasha kuzana icyo kiruhuko, the peace. Ndafata umwanya wo kuza kubisobanura kurushaho kugira ngo mwumve uburemere bw'aya mahoro ayo Yesu yigeze kuvugaho ngo yadusigiye. This peace commands what happens. Aya mahoro ategeka ikigomba kubaho. Aya ni amahoro atari amahoro again uko navuze y'ibura ry'intambara, ahubwo ni amahoro y'umwami, ni amahoro y'ubumana, ni amahoro y'Imana ubwayo. Ategeka ibintu kuba amahoro, abwira ibintu ngo nabyo bituze, acecekesha urusaku rwose. Se yaravuga noneho ngo nimusenga hari amahoro azaza gucecekesha urusaku rwose rw'imbere muri mwe, hanyuma nimumara gutuza mwe imbere muri mwe bw'ibyo
bizatangira kubiba imbuto bisohoka muri mwebwe nk'ubutware, nk'ijwi ry'ubutware, nk'impanda isakuza cyane ibwira isi yawe ngo ni amahoro, ni amahoro. Si gusenga rero kuzana iyo stabilite, kuzana aya mahoro mu mutima w'umuntu, ubundi umuntu agashobora kwima. Ntidushobora kwima nawe muri ubu buzima tutuzuye amahoro. Sahanura yaravugaga ngo ni umwami w'amahoro. So Prince of Peace ni umwami w'amahoro. Iki ni ikintu cyiza cyane kandi ikintu gikomeye, uburyo ari umwami w'amahoro. Ntekereza ko maybe tutarafata umwanya waje wo gutekereza kuri iki kintu cyitwa amahoro, cyangwa se ushobora kuvuga uti ndumva nshaka amahoro, nabuze amahoro, ariko ntituzi wenda uburemere n'imbaraga z'iki kintu cyitwa amahoro. Peace, amahoro. Ariko muri iyi context turi kuvuga amahoro y'Imana. Amahoro ni ikintu cyifuzwa n'abantu bose, babizi cyangwa batabizi. Amahoro ni ultimate purpose, niyo ntego ya nyuma abantu baba bashaka. Kubura amahoro, in fact iyo ushidikanya ntabwo ibintu biba ari neza. Iyo ufite amahoro yuzuye no gushidikanya kurashira, nta gushidikanya, nta bwoba. Isi ntabwo ushobora kuba wuzuye amahoro ngo kandi ube wuzuye ubwoba. Ushobora kuba wuzuye gushidikanya ngo kandi ube wuzuye amahoro. Ushobora kuba wuzuye urukundo rw'Imana ngo kandi wuzure ikindi kitari amahoro. Amahoro ni ikimenyetso cy'ubwami bw'Imana buzima buhari. Bivuga iki? Ravuga ngo kuko ubwami bw'Imana atari amagambo gusa, ahubwo atubwira ngo ni ibyishimo, kwishimira Mwuka Wera n'amahoro. You see, amahoro ni sign that the kingdom is present. Ni ikimenyetso cy'uko ubwami buhari, ni ikimenyetso ko ubwami bwimye. Amahoro ni imbaraga twese dukeneye. Hanyuma ubona ko ubuzima bw'abantu butagira aya mahoro y'igikorwaho kandi ahoraho. Bisa nk'aho abantu bafite rimwe birahari ubundi ntibihari. Inkuru zitandukanye zidutera kubura amahoro. Izo nkuru zidutera kubura amahoro, ubwo wibaza naye mahoro abuze. Ni amahoro y'abantu aciriritse asanzwe cyangwa turi kuvuga amahoro y'Imana. Nicyo gituma muri iyi nyigisho uri busobanukirwe kurushaho uburyo amahoro ari rwo rufatiro rw'imbaraga zikorerwa hariya hanze, rw'ibigomba kubaho hariya hanze. Mbese ni imbaraga zitanga ubuzima hariya hanze. Nivuga hanze, ni hanze mu buzima bwawe bw'ibikorwaho bwa buri munsi ucamo. That the peace is a prerequisite. Kwa amahoro ari ngombwa cyane mu buzima bwawe. Mbyibuke ko gusenga gutuma ayo mahoro aza mu mutima wawe. Nyuma y'ayo mahoro nibwo ugendera mu butware bw'ubuzima bw'amahoro. Muri make ayo mahoro ari muri wowe aba ari kubwira isi yawe ngo twebwe tukuzaniye amahoro. Yahura n'urusaku urwo ari rwo rwose ruri kuvuga hanze yawe, maze ayo mahoro akisangiza urwo urusaku narwo rukanyura. Isi yose yari ikeneye amahoro, the peace yandi Yesu yasize. Ni amahoro akorwaho, ni amahoro avura akiza, ni amahoro ahindura, ni amahoro adakorwaho. Icyo akora afite imbaraga zihindura ubuzima. Ubwo nimvuga adakorwaho nuko mu buzima busanzwe abantu ntago wayakoraho, wavuga ko amahoro ari abstract. Ariko ubundi aya mahoro y'Imana ni igikorwaho. Ushobora kuyumva. Bamwe bayumva nk'amazi atemba muri bo, abandi bayumva nk'igikorwaho muri bo. Mu by'ukuri ni kuvuga ngo gusenga kuzana amahoro, niryo tuze muri wowe. Uru ni urufatiro rukomeye rwo kubona impinduka zitangaje mu buzima bwawe bwa buri munsi. So prayer is important. Gusenga ni ngombwa kuko gutuma wumva uwo mutekano w'imbere, izana umutekano imbere mu bugingo bwawe. Now ndagira ngo mpuze ibi n'ibyo umwanditsi atubwira muri Yohana ibice 3, urwandiko rwa 3 rwa Yohana. Ubwo babyita Yohana 3. Bamwe babyita Yohana 3 ariko n'urwandiko rwa 3. Na turareba umurongo wa mbere kugeza kwa 2. Turareba umurongo wa mbere kugeza kwa 2. Urwandiko rwa Yohana yanditse rwa 3
kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa 2. Hagira ati, njyewe umukuru ndakwandikiye Gayo ukundwa, uwo nkunda by'ukuri, ukundwa ndagusabira kugira ngo ugubwe neza muri byose, ube mutaraga nk'uko umutima wawe uguwe neza. Uyu ni umwe mu mirongo myiza cyane ushobora kubona Yohana yanditse, but again ibintu byose bisaba kubisobanura kugira ngo abantu bumve ubwiza n'uburemere buba burimo. Kristo Yesu yahindutse umutsima turya buri munsi n'ibyo kurya tudahaga. Kubw'ibyo ibimuyishura byose binagaragaza icyo ari cyo n'uwo ari we mu buzima bwacu, muri context ni nk'amahoro, bituma twuzura tunyurwa mu buryo bwose, mu mwuka wacu, mu bugingo bwacu no mu mubiri wacu. Yohana yanditse, yatangiye avuga ijambo n'ubundi yagiye akunda kugarukaho inshuro nyinshi ryitwa gukundwa. Yohana atangira avuga ngo njyewe umukuru. Na Yohana yari mu bigaragara mu myaka n'ubundi yari mukuru, yari umwe mu nkingi zikomeye cyane z'itorero mu kinyejana cya mbere. Yohana yatwandikiye iki gitabo, Yohana, urwandiko rwa mbere rwa Yohana, urwa kabiri, urwa gatatu, ako kandi niwe watwandikiye n'ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Yohana. So atangira avuga ngo njyewe umukuru, yari umukuru w'itorero. Ubwo nimvuga itorero ndi kuvuga itorero muri rusange nk'umubiri wa Kristo Yesu, kubera ko hari byinshi bari barahishuriwe n'umwami Yesu kugira ngo babigeze ku bandi bose, bari intumwa ze. Icya kabiri ni uko yari mukuru koko mu myaka ye y'ubukuru, mu rugendo yakoranye n'Imana no guhishurirwa kose yabonye biciye muri Yesu Kristo. Yohana umutima we wari waranyuzwe, waracengeye, wararyamye, waraguye mu rukundo rw'Imana. Amagambo ye yose yari yuzuye urukundo, ku buryo yavuga ngo niba udakunda ntuzi Imana. Yohana ari kuvuga urukundo mu buryo buhanitse. Reka mbabwire, ikintu cyitwa urukundo ni ikintu gihanitse. Do you know ko ni rwo rwego ruhanitse, niyo revelation ihanitse yo y'Imana. Icyo kintu iyo cyumvishije uvumbura ko ariko gasongero k'ibisobanuro byose waha ibitumvikana twakorewe n'Imana. Urugero, uzabona bakubwira ko bahanga kwiga mu gitabo mu bitabo bya Salomo. Salomo yanditse mu bitabo bizwi dufite muri Bibiliya bitatu, harimo imigani, harimo umubwiriza, harimo n'indirimbo za Salomo. Muri ibyo bitabo byose uzabona uruhererekane n'igihe yabyandikiye n'igihe yabivugaga bigendana n'urwego rw'ihishurirwa cyangwa urwego rw'uburyo bihanitse. Now utangiye n'imigani, kuko nicyo kibibanziriza. Imigani icyo gihe yavugaga byinshi ku bijyanye n'ubwenge yari yarahawe, avuga byinshi ku by'ubuzima, avuga byinshi ku byo yahishuriye, ku byo yamenye. Birimo amasomo menshi kandi meza, birimo amakuru menshi kandi akomeye. Ariko Salomo uko yazamukaga ari kuvuga mu gitabo cye cy'umubwiriza, asobanura uburyo ibintu byose yabibonye, yabiciyemo, ndetse ko yabonye ko ibintu byinshi abantu birukaho ari nko kwiruka inyuma y'umuyaga. Ubwo yashaka kuvuga ngo abantu babibonamo agaciro nyamara nta gaciro karimo. Hari ibintu abantu baha umwanya, batamaga igihe cyabo, bidafite wumve eternal purpose, bidafite ubuzima n'intego y'iteka ryose, ari iby'igihe gito, ari iby'akanya gato, kandi bidafite umumaro uhoraho. Saravuze ngo yabonye abantu birukanka inyuma y'ibyo bintu ngo bikarangira wabyise umuyaga, kuko yabonye ko nawe mbwira nko kwiruka inyuma y'umuyaga, umuyaga ugenda ugafata umwanya ukawirukankaho. Ubwo rero amavuga ati ni imvune z'ubusa, you're running after stuff, mwiruka inyuma y'ibintu ariko mu by'ukuri bidafite icyo bizabamarira. One, ntibizahagarara ngo mubifate, ntibifatika. So yaranimo mu yandi magambo agereza kuduhindura ngo dufokasinge ku by'ingenzi, ngo twite ku cy'ingenzi, ngo iby'ingenzi ari byo duha agaciro, ibitari iby'ingenzi twe kubitaho umwanya wacu.
Salomo cyari igitabo cy'ubwenge cyane, cyitwa igitabo cy'umubwiriza, kiri mu buhanga buhanitse bwose aramagaragaza. Ariko muri ibyo bitabo nubwo yabyanditse harimo igitabo cy'indirimbo za Salomo. At that point ikintu avuga atangira guhishura urukundo, kuko avuga iby'umugeni n'umukwe. Igitabo cyose kivuze ku mugeni n'umukwe n'urukundo hagati yabo. Nta magambo akoresha nubwo ari ay'abasizi, ariko arimo guhishura nibura ku rugero yashoboye kubikoraho, yerekana urukundo rw'Imana, agereza kugereranya hagati y'uwo mukwe n'umugeni. Kuko at the end of the day nibyo koko mu mukwe n'umugeni hahishwemo ihishurirwa ry'itorero na Kristo. Icyo ni nacyo gikomeye tubona, kuko byari ishusho n'amashusho y'ikintu gikomeye yitwa Kristo n'itorero, mariage cyangwa ubumwe bwabo. Nicyo gituma yavuga ngo babiri bazasiga, umwe azasiga se na nyina, babane n'umugore wa Karamata, bombi baba umubiri umwe. Icyo gihe amavuga the union, ubumwe butari ubwaho babiri bahinduka baza bakegerana, ahubwo abo babiri baba umwe. Mu mibare y'Imana yaravugaga ngo itorero Kristo natwe tuzaba umwe ku buryo udashobora kudutandukanya ngo uvuge ngo uyu ni Kristo uyu ni wowe. Pawulo abivuga muri aya magambo avuga ngo Kristo muri jye, agasobanura avuga ngo si jye ukiriho ahubwo Kristo ni uriho muri jyewe. Now union niyo yavugaga. So Salomo atangira kuvuga iby'urwo rukundo, uburyo rukaze, uburyo rukomeye, n'agasongero k'ibyo yavugaga, kuko rwari rwo nyamibwa. Iriya ngo ni indirimbo y'inyamibwa, ni indirimbo mu ndirimbo bivuga ko Salomo yanditse indirimbo zirenga 1001, ariko iriya ari indirimbo 1000 gutyo. Iriya ari indirimbo yarutaga izindi zose, yatoranijwe igashyirwaho. Siriya ni indirimbo mu ndirimbo zose yahimbye, iriya ni indirimbo ngo y'inyamibwa. Now again ihishura urukundo ruri deep, akoresha amagambo ya union, communion, ubusabane, intimacy, relationship. Aha ni ubusabane bw'imbere bwo kwinjiranamo imbere. Ari kwerekana union between us and Christ, twebwe na Kristo, uburyo twabayemo. So ni muri context ndi kuvuga ngo urukundo rwagiye ruba ku agasongero kababishuriye bose, babonaga ko ariko gasongero k'ibi byose. Yohana niwe watwandikiye avuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege. Kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, ibyo bitwandikira yavugaga ni conclusion cyangwa se n'umwanzuro w'ibyo yabonye. Aravuga mbabwiza ukuri, Imana yakunze abari mu isi, kandi ntiyabakunze gutyo gusa, yabakunze cyane. He so loved, yakunze abari mu isi cyane. So muri uru rwandiko Yohana yandika, atangira avuga ngo njyewe umukuru ndakwandikiye Gayo ukundwa. Oh my. Reka mbereke iki kintu. Iyo uhishuriwe, wakiriye uburyo ukundwa n'Imana, ukira kwikunda. Iyo wakiriye uburyo ukundwa n'Imana, ukira selfishness, kwikunda, inarijye rikurwaho gusa no kuzuzwa urukundo rw'ubumana. Burya umuntu ari kwikunda, burya uzi icyo bari kurwana nacyo, hari emptiness, hari ahantu aba yumva hadashyika, hari ahantu aba yumva reka ngeretse nihundagazeho urukundo rwose naba mfite nkanjye nk'umuntu, maze bikarangiza bibaye bibi, kuko selfishness is destructive. Kwikunda birangira bikurimbuye, bikwangije. But there is this special love. Hari urukundo rwihariye rwagenewe kuba consume n'ingingo zawe zose n'ubugingo bwawe bwose, umwuka wawe, umubiri wawe ukwiye kwakira urukundo rwose rw'Imana, maze rukagutandukanya no kwikunda no kwirwanaho no kwirwanirira, maze ukinjizwa mu isi y'ikiruhuko ishingiye mu kumenya ko wakunzwe bidasubirwaho.
Sarambwa ndakwandikiye mwene data Gayo wowe ukundwa. So uyu mugabo yabisubiragaho kenshi ngo mumenye ko mukundwa, mumenye ko mukundwa, mumenye ko mukundwa. Uyu munsi karanse nyinshi dufite haba mu ngingo zacu, haba mu ngingo zacu ni kuvuga mu mubiri, haba mu bugingo bwacu. Did you know ko ibyo kurya byadukiza byitwa urukundo? Love is more than a word. Urukundo ruruta amagambo gusa, rurenza amagambo. Urukundo ni Imana. Bivuga ngo iyo wuzuye urukundo wuzuye Imana. You know what? Umwanditsi umwe w'umuhanga, umugabo umwe yaravuze ngo whatever divinity touches is healed. Icyo ubumana gikozeho cyose kirakira. Now, niba urukundo rwuzuye ubugingo bwawe, meaning Imana yuzuye ubugingo bwawe, burakira. Niba urukundo rw'Imana wararwakire no mu mubiri wawe, umubiri wawe urakira. Niba urukundo rw'Imana urwakiriye mu buzima bwawe, ubuzima bwawe burakira. Whatever divinity touches, icyo Imana ikozeho cyose kirakira. Igisangiza ubuzima ifite, igisangiza ikiri cyo cyose. So mwene data Gayo, now forget about Gayo kuko iyi yari context yaho yamwibutsaga. Nawe uyu munsi wa none mwene data ukundwa, whatever name you carry, izina ryari ryose waba witwa, ndagira ngo umenye kukundwa. He loves you. Aragukunda cyane cyane. Nahawe kwakira urwo rukunda gukunda. You see, impamvu agukunda ntabwo afite hidden agendas. Hari igihe umuntu aba afite ibyo agendereye inyuma avuga ndagukunda kugira ngo nzabone uburyo unyishyura. Hano ntabwo yishyuza, ahubwo ashaka kugukirisha urukundo rwe kuko ari umuti kuri we. In fact, nirwo rugaragaza icyo ari cyo cyose. Kubw'ibyo kurukuzanira no kugira ngo uruhuke, ukiruve, ubeho, uvumbure ko so you love me this much, wankunze bigeze aha. Kandi ni urukundo rutagira ikigombero rwitwa agape love. Urukundo rw'Imana nirugira ikigombero. Icya kabiri kandi ruhoraho iteka ryose. Nta rugukunda uyu munsi ngo ejo nihagira ikikubaho runaka witwaye n'abahita kwanga. No way. He continually loves you. Agukunda mu buryo buhozeho, buhoraho. Kabone niyo wowe ibyawe bihindagurika, urwe niruhindagurika kuko niko ateye, niko ameze. So mwene data Gayo ukundwa, uwo nkunda by'ukuri. Now, ukundwa ariko umwibutsa, one, Imana iragukunda kuri umukundwa, ariko nanjye umukuru Yohana ndagukunda. You see now, Yohana ari kwerekana, yes, Imana iragukunda. Now, nge Yohana nakiriye urukundo rw'Imana. Iyo nakiriye urukundo rw'Imana, nta kuntu nanjye ntagukunda. So I love you, nanjye ndagukunda nk'uko Imana igukunda. You see, Paulo yigeze kwandika aravuga ngo bagabo mukunda abagore banyu nk'uko Kristo yabakunze akabitangira. So nuvuga ngo bishoboka ko umuntu ashobora gukunda nk'uko yakunzwe. You see, iyo wakunzwe in fact ni ikimenyetso kigaragara ko bikorohera gukunda. Kuko hano aravuga ngo bagabo mukunda abagore banyu nk'uko Kristo yakunze itorero akaryitangira. Basically ari kuvuga ngo biragoye gukunda utarakunzwe, biragoye gutanga icyo udafite, biragoye niba utarabyakiriye kugira ngo ushobore kubiha abandi. Ariko ntitaye kuba wenda mu muryango bataraguhaye, aho waciye mu buzima bwawe, naho ndagira ngo ubwire hari urukundo ruri available, hari urukundo ruhari rwo kugukunda uko waba umeze kose, kugira ngo rukuzure nawe rugukize. Iyo rumaze kugukiza birakorohera nawe gukunda nk'uko Imana ikunda. Saravuga njyewe umukuru ndakwandikiye Gayo ukundwa, uwo nkunda by'ukuri. Reba inshuro ari kubisubira makitsa. Njyewe mukuru ndakwandikiye Gayo ukundwa, akitso uwo nkunda by'ukuri, akadomo, hanyuma akavuga ngo ukundwa, akitso. So ugusubiramo aya magambo menshi ukubura amagambo akoresha. No, it is the weight of love. Ni uburemere bw'urukundo data yahishuriye Yohana. Yohana biramurenga. So every point, buri ngingo yose ari kwibutsa urakundwa. Iri jambo gukundwa bishatse kuvuga iki? Na Paulo yabivuzeho, ari kuvuga uburyo twakunzwe kera isi itararemwa, ubwo yadutoranyizaga mu mwana we kugira ngo tubabera n'abaziranenge, tudafite umugayo, tutagawa. Ngo ibyo yabikoze kera isi itaranaremwa. He loved us. Ntago adukunze vuba, yadukunze kera taranabaho. Ofeti yadukunze yaratuzi tarabaho, yaranadukunze
you see, so kuza kwacu nicyo gituma ahita twakira ati murakaza neza bakundwa, abo nari ntegereje ko myimanifesta hano mu isi nari mbafite ku mutima, none ndababonye hano. Si urakundwa mu buryo bwose, ushobora kuruhunga, ushobora kwanga kwakira urukundo rw'Imana, ushobora kuruhunga, ushobora kurukwepa, ariko nibikuraho ko nufunguka amaso you testify nawe ubwawe wahamya ngo Imana irankunda, iza kubitankunda, ibi bintu byose wanara kuba byarangendekeye biti. Don't God loves you, Imana ndagukunda mu buryo bwose. Iki ni ikintu gikiza, so ukwiye kwiga kwakira urukundo ukundwa kuko nibwo ukira. Ukundwa ndagusabira kugira ngo ugubwe neza muri byose. So I pray, ndagusabira kugira ngo ugubwe neza. Iri jambo kugubwa neza ni prosperity, prosper. Ari kuvuga ngo ukundwa ndagusengera that you may prosper. Now kugubwa neza ni summary, ni incamake y'igisobanuro y'ibintu byinshi biri mu ijambo kugubwa neza. Urumva iyo uri kuvuga prospering, iyo uri kuvuga prosperity, kugubwa neza ntabwo uri kuvuga ikintu kimwe, uri kuvuga kombineze y'ibintu byinshi, uri kuvuga icyegeranyo cy'ibintu byinshi, uri kuvuga amahoro, you know, niyo mpamvu nje nsobanure. Urugero ari kuvuga shalom, shalom bivuga amahoro, but then abanditsi bakundaga gukoresha urugero shalom shalom, amahoro, ariko mu by'ukuri badashaka kuvuga amahoro gusa, ahubwo bashaka kuvuga amahoro atera prosperity, kwa mahoro atera prosperity, the peace which prospers. So aya mahoro avugwa aha ni prosperity iri kuvuga hano, kugubwa neza kuri kuvugwa aha ni ukuvuga ngo harimo amahoro, harimo urukundo kuko ari kumbwira ngo urakundwa, harimo ubuzima, harimo ubugingo, harimo ubwenge, harimo imbaraga, hari byose. Iki kintu cyitwa kugubwa neza ni icyegeranyo gifite ingredients, ni ibintu byinshi bikigize kugira ngo gisoze kivuga ngo aguwe neza. Iyo uvuga ngo umuntu aguwe neza, uba ushaka kuvuga ibintu byinshi, ntabwo ari ikintu kimwe. Ushaka kuvuga ibintu bitandukanye mu buzima bwe, ibyo akora, haba uko abayeho n'ibindi nk'ibyo. So kugubwa neza ni ijambo ry'umusozo, ni umusozo, ni conclusion. Uyu musozo rero w'ijambo ryitwa kugubwa neza nibyo Yohana avuga ngo ndagusengera kugira ngo ugubwe neza, that you may prosper. Now prosperity ndi kuvuga ngo ni icyegeranyo cy'ibintu byinshi biba biri mu buzima bwawe, ariko zina byinshi cyane actually ni Kristo muri wowe. Gusa Kristo ko ari byose usanga ariyo mpamvu ahinduka prosperity yacu, kubera icyo ahinduka ubuzima, ubwenge, imbaraga, byose ibyo umuntu yaba ashobora gutekereza n'ibyo ataratekereza kugeza ubu. Saramubwira ngo ukundwa ndagusabira kugira ngo ugubwe neza muri byose. So ndagira ngo ugubwe neza, ndagira ngo prospere, ndagira ngo waguke, ndagira ngo utuze. Naho kugubwa neza agomba kuba harimo ikiruhuko, harimo ayo mahoro nk'uko nayagarutseho kandi buyagarukeho. Ngubu ube mutaraga nk'uko umutima wawe uguwe neza. Naho biratangaje nanone muri kwa kugubwa neza ari kuvuga ngo ube mutaraga. Si harimo kuba mutaraga. So kugubwa neza no kuba mutaraga. Donc prosperity ishatse kuvuga ko uguwe neza, umerewe neza. Ariko Yohana yari yitonze cyane, aravuga ngo ukundwa ndagusabira kugira ngo ugubwe neza muri byose, ube mutaraga nk'uko umutima wawe uguwe neza. Now specifically ari gukora ibintu bibiri. Ari kutwereka ngo my ubuzima bwawe bugaragara, buba mutaraga, bumera neza bitewe n'uburyo uguwe neza mu mutima wawe. Ari gukompara ibintu bibiri, ari kuvuga ngo isoko yo kugubwa neza mu buryo bugaragara ituruka mu kugubwa neza mu mutima wawe. Saravuga ngo ndakwibutsa, ndakubwira ikigaye, ahantu hakeneye kubanza kugubwa neza ni mu mutima wawe. Nugubwa neza mu mutima wawe uzaba mutaraga mu buryo bugaragara. You will prosper even on the outside.
mutaraga nk'uko umutima wawe uguwe neza. Mu yandi magambo, niba umutima wawe utaguwe neza, ntabwo ushobora kubona umusaruro w'inyuma, kubera ko biva imbere mu mutima wawe byikominika bisangizwa isi yawe. Isi yawe yakira, ubwo ndi kuvuga yo hanze, yakira ibivuye mu isi yawe y'imbere. In fact, nicyo gituma nshaka gutinda haba uyu munsi n'ubutaha by'umwihariko kuvuga isi yawe y'imbere. Nicyo gituma natangiye mvuga ngo prayer, gusenga, kuzana ituze mu mutima wawe, isi yawe y'imbere. Iyo kuzanye ituze, aribyo Pawulo yavugaga ngo amahoro azarindira imitima yanyu. Azi icyo ari kuvuga, kuko imitima yanyu niho hava ibyo mubona inyuma ho. Nanditse imigani yavuze ngo rinda umutima wawe kurusha ibindi byose birindwa, kuko ariho iby'ubugingo byose bikomoka. He knew, yari abizi ngo nuba equipped, wubatswe, wubakitse neza on the inside, imbere muri wowe, arabizi ko inyuma atari ikibazo na gatoya. Nicyo gituma hano atari ikibazo cy'amahoro y'inyuma n'ibikubuza amahoro hanze aho n'abakubuza amahoro, ni ikibazo cy'amahoro y'imbere niba yuzuye umutima wawe. Aya mahoro nirwo rufatiro rw'intsinzi ku bintu byose, nk'uko ngiye kubibereka mu makuru dufite yatwandikiwe aduhishurira. Kuko again, ubu ni ubutumwa bwiza. Azana amahoro mu mitima yacu, akaba duhaye intsinzi ku bintu byose. So mwene data Gayo, Yohana ari kumwandikira ngo let me give you a secret, reka nguhe ibanga, reka nkumenere ibanga. Nugubwa neza mu mutima wawe, uzagubwa neza mu mubiri. Nugubwa neza mu buryo buhoraho mu mutima wawe, uzagubwa neza kubikwerekeyeho byose. Nawe yatangiye avuga ngo njyewe umukuru, niba utari bunemere yuko ibyo ndi kukubwira mbikubwije kubw'umwuka w'Imana nk'intumwa, ubyemere ko ndi mukuru. I know what I'm talking, nzi ibyo ndi kuvuga. Mu yandi magambo, ibi bintu narabye experience, nabonye ibintu bimbaho kubera icy'amahoro, amahoro. Yohana niwe uvugwa ngo igihe Yesu yari ari ku isi, bari kugendana muri ministeri yo ku isi, Yohana yajyaga aryama mu gituza cya Yesu yiruhukiye. Iryo tuze ryari muri Yohana, zicyo byaje kubyara nyuma. Iki cyose ari cyo ari kuvuga, mwene data Gayo, ndakwandikiye ngo ubimenye. Iyo ugize ituze mu mutima, iyo amahoro yuzuye umutima wawe, ni ukuri ukagubwa neza imbere muri wowe, ugubwa neza n'inyuma. Ndi kubabwira isi y'imbere muri wowe. Ikibazo si isi y'inyuma, ikibazo si ibyo tubona n'ibyo tuzabona, ikibazo ni isi y'imbere muri twebwe. Mu gihe uko imeze niko ngo birangira bimeze hanze aho. Mwimagine isi yose twese twuzuye amahoro mu mitima yacu, nta byihebe byahaba. Mwimagine twese twuzuye amahoro mu mitima yacu, nta ntambara zahaba, amakimbirane n'amatiku n'ibitari ngombwa. Ntabwo habaho kugambanirana n'ibindi bitandukanye by'ubugizi bwa nabi, because I'm full of his peace. Nuzuye amahoro ye, kandi akanyuzura wese, akansenderamo. Mu yandi magambo, niba noneho tureba ibyo hanze by'intambara zo hanze, amakimbirane, amatiku, intambara n'ibindi byinshi bitandukanye, ubugizi bwa nabi, kugambanirana, bishingiye ko people have no peace in their hearts. Nta mahoro yayandi igikorwa mu mitima yabo ngo banyurwe. Kandi ibyo byitwa kwiruka inyuma y'umuyaga, kuko at the end of the day ntacyo bifasha, ntawe byungura. Ari wowe ntibigufasha, ari wowe ntibizakurangiriza, ntibizaanza bikunejeje, nta ngaruka nziza bifite. Ni ikibazo ahubwo.
That's why twese dukeneye kuzura aya mahoro. Ubu ni bwo buzima. Ase ubundi bitwaye iki kubana amahoro? Bitwaye iki kuba umunyamahoro ukayaha abandi? Ikibazo ni uko ese waba unazi ko ayo mahoro abaho? Wari unabizi ko ayo mahoro abaho y'igikorwaho atuma ngo ugubwa neza imbere muri wowe, hanyuma ngo n'inyuma ukagubwa neza? If you are a peacemaker, niba uri umunyamahoro, nukura amahoro yawe azahora akugarukira, n'ibintu byose bizatangira guhindukira bifata ishusho y'icyo uri kubiha mw'isi yawe y'imbere yitwa umutima. Yohana ari kutubwira ngo Gayo, ndi mukuru mubwira, njyewe n'umwami Yesu twaragendanye, ndi intumwa, ndi kuvuga, mfite autorite y'uburyo bwose. Nugubwa neza mu mutima wawe, uzagubwa neza, uzaba mutaraga mu buzima bwawe. Nugubwa neza mu mutima wawe, nuprospera, nuba successful, niwishimira imbere mu mutima, nunezererwa imbere mu mutima, niwuzura amahoro, urukundo, ubwenge bwose mu mutima wawe, niho bibanziriza, niho bihera. Aravuga ngo n'ibindi byose uzabibona. Prosperity begins from your heart. Prosperity, kugubwa neza, gutangira mu mutima wawe. Kugubwa neza gutangirira imbere mw'isi y'imbere muri wowe. Mwari ifite imbaraga kuri iyi si iducanganyikisha. Ifite imbaraga kuri ibi bigaragara rimwe na rimwe bitwereka ko ari bizima kandi nta rufatiro bifite. Ibidutera ubwoba bitariho nyamara bifite ishusho ko biriho. Ukuri kuri ngo the world inside you, isi iri imbere muri wowe mu mutima wawe, niho watanga komande, niho watanga amabwiriza yuko ibintu bigenda. Ibanga ririmo gusa n'iri ryitwa consistency. Ushobora gutanga amabwiriza uyu munsi, ugatanga meza, ejo ugatanga mabi, maze isi ikaba confused. Isi yari kutubwira iki? Uyu munsi yavuze ko ari amahoro, uyu munsi akavuga ngo ni intambara turayitangiye, ubundi yisubiyeho. Imagine kuko imbere muri wowe ni command center, ni centre itanga amabwiriza uko bigenda. Ndagira ngo utaza gucanganyikisha butegeka cyangwa bubwira ku buryo bamenye icyo gukora. Niba watanze ibwiriza, reka rigumeho nyine n'iryo. Ni amahoro, ni amahoro, ni intsinzi, ni intsinzi, kunesha ni ukunesha, tuguwe neza, tuguwe neza. Ariko umunsi nuzana tuguwe neza, ubundi ukavuga katubayeho, ubundi utera ubwo isi iyoberwa ibyo ari byo. Ndagira ngo wumva arambwiye ngo nuprospera imbere mu mutima, nugubwa neza imbere mu mutima, n'inyuma uzagubwa neza. Imana ishimwe cyane kuko irari ibanga ry'ubuzima. Sari kuvuga iki? Isi y'imbere muri twe ifite imbaraga zose n'ubuzima bwose n'isoko yose y'isi y'inyuma muri twebwe. Ndagira ngo ntange urugero icyo Yesu yabivuzeho arimo yigisha, abivugaho muri Matayo 11:25 kugeza 30. Matayo igice cya 11 umurongo wa 25 kugeza ku murongo wa 30. Yesu avuga muri aya magambo anazwi n'abantu benshi. Aravuga ngo muri iyo minsi Yesu aravuga ati, ndagushima Data, mwami w'ijuru n'isi, kuko wayishibye abanyabwenge n'abahanga ukabimenyesha abana bato. Oh my goodness. Yesu ari kuvugana muri Matayo 11:25 kugeza 30, ari kuvuga ngo muri iyo minsi Yesu aravuga ati, ndagushima Data, mwami w'ijuru n'isi, kuko wahishibye abanyabwenge n'abahanga ukabimenyesha abana bato. Do you know kuhirwa niba uri kumva bino bintu? Bivuze ngo si n'abantu benshi babizi, si n'abantu benshi babyumva. They don't know, ntibazi bibabaho bigenda gute. Ariko ngo nugubwa neza imbere mu mutima wawe, n'inyuma bitangira gukora, kubera ko muri wowe niho hari icyicaro cy'amabwiriza. Icyicaro gikuru cy'Imana kiri mu mutima wawe, ni icyicaro gikuru. Murabizi ko ibindi byose bitangira gukurikiza icyo kuri siyeje, ku cyicaro gikuru bavuze. Amabwiriza avayo
Saravuga ngo mu mutima wawe ni icyicaro gikuru cy'amabwiriza waha universe isi yawe. So ngo yabihisha abanyabwenge, saravuga ngo kuki ibi bintu abantu benshi batabizi, ngo ukabishira abana bato. Yesu yakunda gukoresha abana bato, n'abari batangiye kwizera ibyo yavugaga, n'abazaga bemera ibyo ari kuvuga, ko yirefarega yavugaga ibyo by'abana bato, ko yari abizi neza ibyo kugirwa abantu bari bagiye kugirwa abana biciye muri we. Niwe wari umwana umwe w'ikinege ariko ugomba kubibwa nk'akabuto kugira ngo kavemo imbuto nyinshi. Ibyo rero byari bigiye kuba, so yabitaga abana bato. Something was gonna happen, ikintu gikomeye cyari kigiye kuba, ariko cyari cyatangiye kuba muri incarnation igihe yari yambaye umubiri, agomba gukomeza muri urwo rugendo agapfa akazuka bikaterwaho kashi. Aravuga ngo abana bato barabihishuriwe. So ibi bintu uri kubihishurirwa nawe, ngo ni koko Data kuko ariko wabishatse. Muri make abana b'Imana yabahishiye byinshi. Bimwe mu byabahishiye n'uhishurirwa ry'ubuzima, n'ishurwa ry'ibyo abantu batumvishije kuva kera isi yatangira kugeza ubu. Hari revelation of life. Kubera iki? Kuko ubuzima ubwabwo bwaraje. Muzi buzima zari kuvuga ngo ni ngenzira n'ukuri n'ubuzima. Tuzi mu Kinyarwanda avuga n'ubugingo, nge nkoresha iryo jambo ubuzima. Ubuzima bwaraje bugendesha amaguru buza kuduhishurira ubuzima kugira ngo tumenye ubuzima icyo ari cyo. So ubuzima ari kuvuga nguko uko ubuzima bukora. Aravuga ngo ni koko Data ko ariko wabishatse, byose nabihawe na Data, kandi ntawuzi umwana w'Imana keretse se. Do you know ko ntawukuzi mu buryo bwuzuye keretse Data wo mu ijuru? Ntawuzi umwana w'Imana. Nawe uko twamaze kwizera tukaba abana b'Imana, niba utaranabyizera aho uri hose, uyu munsi n'umunsi wawe ushobora kwizera ibyagukorewe maze nawe ukaba umwana w'Imana. So niba tubaye ngo abana b'Imana, hari ikintu gikomeye, ngo Data ni utuzi, our true identity yacu y'ukuri. Ntabwo ari icyo abantu batuvugaho, nta nubwo ari icyo abantu badutekerezaho, si agatebo badushyizemo, si ibihugu dukomokamo, si ibara ry'inyuma, uburebure cyangwa ubugufi. Data ni utuzi mu buryo bwuzuye. Ishusho yacu ni Data uyizi, kandi iyo shusho yaje kuyiduhishurira muri Kristo Yesu. Ngo uriya uko ameze ngo namwe niko mumeze, ngo uriya uko asa ngo namwe niko musa. Yafashe ishusho yacu, aravuga iyo mwibonye mu ndorerwamo mwireba siyo, ibyo mwarebye mubibwiwe n'abantu sibyo, ni njyewe ubazi by'ukuri, ibyo mbabwira ni byo kuri Data arimo avuga. Now muri iki? muri ubu bwoko bwanjye, muri abana banjye, muva mu rukiryi rwanjye, ni njye wababyaye, muri imbuto inkomokamo, muri umurage wanjye, muri abanjye, kandi muri abaragwa. You see, Data ni utuzi, adusangiza byose afite. Mwuzuye je, mwuzuye ubumana, mwuzuye urukundo. Ukomeze niko namwe mumeze. You see, Data ni utuzi kandi uduhishurira identite yacu y'ukuri. Ubwo ibyo nuducira urubanza, kuko si wowe Data. Kubw'ibyo ntabwo ishusho yacu y'ukuri uyizi. Ibi binavuze ngo hari abantu benshi bariho ubuzima butari ubwabo, hari abantu benshi biyizi nabi, ariko Data akuzi neza. Nicyo gituma guhamagara ngo wemere ishusho akwitayo, wemere ishusho akwereka. Niyo shusho uri umwana we. Zagushaka nk'umwana ngo usohoke mu mwijima wose wo kutamenya, uze mu mucyo wo kumenya. Byose nabihawe na Data. You see, umwana nuko avuga, aravuga ngo byose nabihawe na Data. Data bivuze isoko, bivuze ngo niwe soko y'ibyanjye byose, kandi ntawuzi umwana w'Imana keretse se. You see, Yesu aravuga ngo ntawuzi keretse Data akito, kandi ntawuzi se keretse umwana w'Imana. You see, hano hari mutual knowledge, mutual understanding, the revelation of the Son. Umwana zisisaza umwana, hari relationship, hari ubusabane buri hano hagati y'umwana na se. Umuzi ute? Muzi nka Data, isoko y'icyo ndicyo cyose. Kwira kuvuga ngo
ibyo mfite byose niwe wabimpaye. Bishatse kuvuga ngo uko nsa kose mureba nabikuye kuri data. So hari isano, hari uburyo nsa na data. Si Yesu ari kuvuga ngo umwana w'Imana azi se, n'umuntu wese uwo mwana ashatse kuyimenyesha. Naho ndagira ngo mbereke ngo ku rundi ruhande ni Yesu wenyine wari uzi data. Aranavuga ngo nta wundi umuzi wigeze amubona warahamya ko ari we umuzi. Aranavuga ngo kandi keretse uwamweretse. Voilà pourquoi Yesu Kristo ari we nzira yonyine, ari we buryo bwonyine dushobora kubibonamo. Naho bishobora kumvikana nabi cyangwa bikaba presente nabi, mutuvu bunini bwa Kristo, the cosmic Christ, Kristo ukuvura isi yose, buri moko yose na buri gace kose ko ku isi, ugatekereza ko hari abantu atiyishurira mu buryo bwabo. Nubwo ushobora gusanga hano uburyo abiyishyuye wenda bitandukanye na, ariko icyo ari kuvuga ni kimwe. Muri make nitwumva cosmic Christ tuzahita twumva ko nta gushidikanya uyu niwe nzira nawe buryo bwonyine. Kuko umuntu umwe aravuga ati niwe wenyine, hanyuma se abaciye ahandi nikubwira rega niwe rembo, nibacaho bazisanga ariwe bari gucamo. You see, ingingo ikomeye niyi, bamuzi, tumuzi gake, tumuzi twamuhiniye ahantu hato, ntituzi ko ariwe mahoro, ariwe bugingo, ariwe buzima, ari byose. Saho waca hose uzisanga ahari. He is there, he is everywhere. Nawe uri gukwepera uvuga utahangaha nawe wari uzasanga ahari, kuko ari hose. Umunsi umwe abantu benshi bazavumbura ko niwe kumbe bavugaga nubwo bavugaga undi. Niwe bashakaga kuvuga nubwo bavugaga ibindi, babyise ibindi, ariko ariwe bari kuvuga. Kuko Kristo arenze kuba umuntu, ni substance y'ubuzima, ni igikorwa cy'ubuzima, na amahoro. Are you talking about peace? Uri kuvuga amahoro, hanyuma se ubwo uri kuvuga nde? Niba Kristo ari amahoro ukavuga ngo twebwe na amahoro, ibyacu twemera amahoro, you accept Jesus, uri kwemera Yesu, whether you know it or not, waba ubizi cyangwa utabizi. Mushaka amahoro, mushaka ubutungane, sibyo? Kristo niwe butungane, ubwo bivuze ngo niwe muri gushaka. Niwe kwera kose kw'Imana, mushaka kwera kw'Imana, niwe muri gushaka. Mushaka imbaraga, niwe mbaraga. Mushaka ubutabera, niwe butabera bw'Imana. Mushaka amahoro, niwe mahoro. Mushaka ikiruhuko, niwe kiruhuko. Mushaka ijuru, niwe juru, bwiza bw'Imana. Mushaka ubwiza, niwe bwiza bw'Imana. Niki kindi noneho kiraho? Niyo mpamvu ndi kuvuga ngo abantu baciye ahantu hatandukanye bazi ko wenda binyuranye, bazasanga kumbe niwe bashakaga. Mu buhanga bw'Imana izabereka ko bizeye icyo batazi, ariko inzira yari imwe, n'uwo nguwo, nubwo atavuzwe neza mu buryo bugari buhagije ngo abantu bavumbure ko Kristo arenze iryo zina gusa, arenze umuyahudi, arenze kuvuga Yesu Yesu. He's everything, he's everywhere, ni byose kandi ari hose. Oh my Jesus, my Jesus. Si abantu bose niwe bashaka, nivuga ngo uriwe wese kumbura mushaka. Abantu benshi baba bashaka ibyishimo, niwe byishimo. So kubw'ibyo uramushaka, ushaka gukira indwara, niwe gukira. You know, wambaye umubiri, Kristo Imana muntu yambaye umubiri, yishushanya na uriwe wese ku isi yose, yarakwambaye. You are yet to discover, muzavumbura, abantu benshi bazavumbura ko Kristo yavuzwe nabi, yarahinwa agirwa uwo atari we. Bituma bamwe bavuga ngo ni uwacu, abandi bati uwo ntabwo atureba, ni umuhanuzi n'ibindi nk'ibyo. My ngufitiye inkuru nziza, aho uri gukwepera naho uri kujya ariyo, aho ushaka kujya. You know, umwanditsi umwe yigeze kwandika aravuga ngo, ubwo ni Dawidi, aravuga ati Imana iratangaje. Nyine ari kuvuga Imana ati nafata uburiri bwanjye nkabushyira ikuzimu, uriyo. Najya hehe mu nyanja hirya hehe, uriyo. Ahantu hose uriyo. Si ushobora guca muri iyi nzira, we byanditswe ngo hari inzira umuntu wacamo ubwe yumva ko ariyo nzira, wenda wuca aho ngaho utabizi. But mu rukundo rw'Imana ruhebuje uzisanga twese turi kwizanwa muri uyu umwe, inyoko muntu yose. One day abantu bazabivumbura. Kwaho waciye hose wita ngo ntabwo ari Kristo, ntabwo ari Kristo, kumbe niho. Wenda mwabyise ibindi. My. Aho reka tuharenga ukuri kuri ngo Kristo ni mugari birenze uko twebwe tubizi.
umwana w'Imana n'umuntu wese uwo mwana ashatse kuyimenyesha. Ibi twagiye tubigarukaho kenshi ko Yesu, ko Pawulo ajya muri Atena yatigeze ababwira ngo mwebwe binaha bo muri Atene, muri Atena ubwo ni mu Bugiriki. Agezeyo agiye kubigisha, Kristo yaravuze mwebwe nabavumbuye, mwe mushaka Imana, mukunda n'Imana. Uzi ibintu bari bafite ibigirwamana, banashyizeho ibicaniro, ngo n'igicaniro cy'Imana itazwi. Pawulo aravuga no, you know, now Pawulo yari yagutse mu kumva Kristo. Aranje arababwira ati reka mbafashe mbere kuko ibi bintu biteye. Yes, Imana nikatira ingabano y'umuntu wese akwiye gutura. You see, nagenda bafasha, aravuga ngo icyo muri kuzira ni amakuru make, kuko ibyo muri gukora biragaragara ko mutanga Imana, biragaragara ko muyishaka mu buryo muzi bayishakamo. Aravuga ati ariko nta kibazo, reka mbere kuko bigenda. Imana niyo yakatiye umuntu wese ingabano akwiye gutura maha, nagenda yibegereza buhoro buhoro. Aravuga nawe yatangiye avuga ati ntitura mu mazu y'abantu, meaning ngo muyihinire mu kazu runaka. Batangira kubyumva. Arongera aramanuka aravuga ati ntiri kure y'umuntu wese. Umuntu wese ari kubwira Abanyatena, abantu batazi ko Kristo abaho, batanazi ko bamwizera cyangwa bamuzi. Maze arabwira ngo niyo iyo Mana ntiri kure y'umuntu wese. Umuntu wese ngo ashobora kuyigeraho akabakabye. Yavuga ngo aho ikiganza gishobora gukora. Narangije asoza ari kubabwira, ubwo ni mu gice cya 17 ibyakozwe n'intumwa. Aravuga ngo muri yo tugenda turiho. Ayikuye noneho hafi, aravuga nimwo turi. Uzi abantu ari kubwira Abanyatena, bo bari bazi icyo babura ni amakuru y'aho basanzwe bari, ni amakuru y'ibyo bari byo, ni amakuru y'ibyabaye ko byo ntitwabihindura. Ariko kuri ngo wenda babyitiranyaga ibi n'ibindi, waza arabikosora ngo abereke ko ari we Kristo. Aravuga ngo muri we nimwe tugenda turiho, muri we tugenda turiho. Ngo kandi ibyo bintu ngo byavuzwe n'abahanzi banyu, ngo n'abahanzi banyu barabihanuye. Ni make abapoeta basizi banyu bavuze ko muri we tugenda turiho. Abantu barwana bapfa ubusa, bazavumbura ko muri yo turimo twese, muri yo turimo. Wenda itandukanyirizo rikaba ntabwo dufite amakuru y'uburyo turi muri we, n'uburyo twagiyemo, n'uburyo byageze. So Kristo aguhishurira, muri Kristo niho tuvumbura nawe byatangiye bite, byageze gute, ni gute twaje kwisanga muri we. Imana ishimwe cyane ku bwa Kristo. So data akwiye hose icyarimwe, ku buryo benshi batabizi. Kristo ni byose ku buryo benshi batabizi, ariko nicyo ubutumwa bwiza bukora, kuza kuguhishurira ngo ntabwo iri kure y'umuntu wese, ahubwo uvumbure ko Kristo ari muri wowe. Okay, niba ubihakana ko Kristo ari muri wowe, reka nguhe umukoro, uze gufata akanya uvuga uti Mwami Yesu, numvishije hari umuntu uvuga ibintu ntazi, ese koko uri muri njyewe? Ask that question. Uze gufata umwanya ubaze niba koko ari muri wowe, umubaze. Ugutse mubaze gute sari hehe? Just do it, we bikora. Baze ubuse koko uri muri njyewe? I know, nzi icyo Umwuka Wera azagukorera. Benshi muzavumbura ko umurimo Yesu yakoze urenze uwo twebwe dutekereza. He's in you, ari muri wowe, wenda ntubizi. Mwese abarushye n'abaremerewe, uwo ni Yesu uri kuvuga. Nimuze munsange ndabaruhura, mwemere kuba abagaragu banjye, munyigireho, nimuze munsange ndabaruhura. The peace, amahoro yahehe y'imbere. Reka tubibone ngo kuko ndi umugwaneza. Guza impamvu ndi umugwaneza, wumve, ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima. Kuba woroheje mu mutima nivuga ngo uri cheap cyangwa uraciriritse. Bivuze ngo you are kind, uri umugwaneza, ufite umutima mwiza. Kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima, namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu, namwe muzabona. So Yesu ari kuvuga ngo muzi impamvu ndi kind, muzi impamvu ndi umugwaneza.
muzi impamvu binyorohera ibintu bimbera uko bimbera. Hari ikintu mfite namwe muzabona, mfite uburuhukiro bwo mu mutima. namwe ndashaka ko mugira uburuhukiro bwo mu mutima. Nimugira uburuhukiro bwo mu mutima, you shall be kind, muzaba beza, muzaba mworoheje mu mitima. Ntibivuze ngo muraciriritse, bivuze ngo murakomeye cyane, ahubwo nuko muca bugufi. Isi namwe muzabona uburuhukiro bwo mu mutima. Kuki uburuhukiro bwo mu mutima? Kuki uburuhukiro bwo mu mutima? Ngo kuko kunkorera kutaruhije n'umutwaro wanjye utaremereye. Igeze mbisobanura ndi kuvuga ngo urebye uko isanduku isezerano yayimeze yakagombye kubiremereye, abayikoreraga baremerwaga isanduku y'Imana ibyari biyigize byose, izahabu n'ibiti byose byari biyikoze, imigongo yabo yari kuvunika kubera kuyikorera no kuyiheka bayigendana urugendo rurerure. Mubarebe ariko kuri ngo iriya sanduku nibayikoreraga, niyo yari ibikoreye, niyo yabatwaraga kurusha uko bayitwara. Yesu ari kuvuga ngo umutwaro wanjye nturemereye, nturuhije, kunkora n'ibiruhije, n'umutwaro wanjye nturemere utaremereye. Saravuga ngo kuko kunkorera kutaruhije n'umutwaro wanjye utaremereye. Naho nta mvune ari kukuzanaho, ahubwo ari kuzana ikiruhuko. Aho kuruha ari kuvuga ngo uzabona rest, you shall receive the rest in your heart. Kuki umutima wawe? Kubera ko umutima wawe niho hari isoko yiko ibintu bigenda inyuma y'umutima wawe. Inyuma y'umutima wawe ndi kuvuga mu buzima bwawe bwa buri munsi, ibyo tubona. Ngo aho ngaho hatagaragara ngo nihazazana uburuhukiro. You shall receive the rest in your heart. Muzaruhuka mitima yanyu. Why? Ni urufatiro, ni urufunguzo rufunguriye isi yose ngo nayo iruhuke nk'uko uruhutse mu mutima wawe. Yesu ari kuvuga ngo mwebwe munyigireho, ndaza nzerekana ubutaha urugero rw'icyo yavugaga dukwiye kumwigiraho. Niki yari arimo avuga ngo munyigireho? Kubera ko hari ingero z'uburyo yakoze n'uburyo yabaye. Ndagira ngo mwumve iki kintu. Ni ukuri kose uburuhukiro bwo mu mutima ni urufatiro. Na Yesu ubwo ari kuvuga ngo muzi impamvu ndi umugwaneza, muzi impamvu nagira umushiha, nagira amakimbirane, nta kibazo mfite, ntawe untera ubwoba, nanjye nta n'uwo ntera ubwoba, ntawe untinyisha, nanjye nawe ntinyisha, ndamahoro wese. Uzi impamvu? Mu mutima wanjye harimo uburuhukiro. Namwe muzabona ubwo buruhukiro bwo mu mutima. Nimububona muzatangira kubaho nkanjye, muzatangira kureponda nkanjye. Kuki ngenda amazi akanyumvira, nta ntambara mfitanye nayo, ni mpamvu ngeza hejuru y'inyanja amahoro yose, amazi akabona nta kibazo mfitanye nayo, twese ari amahoro, agahinduka hakomeye nkaca. Ibintu birankorera kubera iki? Nuzuye amahoro yo mu mutima. Peace is so powerful. Amahoro ni ikintu gikomeye. Uyu ni umwami w'amahoro, ariko kandi wagombaga kuzana amahoro. Muri makeya ntabwo yagumana gusa, ahubwo arayadusiga, arayadusangiza, arayaduha, akaduhindukira umurage tugendana nawo. Amahoro yo mu mutima niryo shingiro ry'ubutware bwose. Prosperite yose, kugubwa neza inyuma bishingiye ku kugubwa neza imbere. Isi yawe y'imbere nimara kuzura ubuzima, nimara kuzura amahoro muri context, ni ukuri isi yawe y'inyuma izumvira isi yawe y'imbere. Niho cyicaro gikuru cy'Imana mu mutima wawe. Reka dushime Imana kubw'uyu munsi, tuyishimire iki yadukoreye, the peace, kandi nsenga kugira ngo ayo mahoro uyamenye, uyahishurirwe, akanguka abyuke muri wowe, akuzure, kuko ni urufatiro rw'ibyo ukora byose n'ubuzima bwawe bwose no kugubwa neza kose. Data, turagushimiye kubw'amahoro y'igikorwaho tubona yazanywe muri Kristo Yesu, ngo naza aduhindukire impamvu yo kubaho neza, tubayeho twuzuye kandi dushyitse rwose. Aya mahoro ntabwo ari ikintu kinegenya, aya mahoro ava mu ijuru. Kubw'ibyo ikiva ku Mana cyose gifite ubumana, gifite imbaraga z'ubumana. Aya mahoro ni imbaraga zirinda imitima yacu
maze bigatanga ubwo buzima mu mibiri yacu ndetse no mu isi yacu muri rusange. Ndasenze ngo abana bawe buzuzwe ayo mahoro, bahishurirwe ayo mahoro, abyutswe muri bo kubwo gusobanukirwa neza wowe waje kwicara muri twe, umwami w'amahoro. Kubw'ibyo amahoro agandaje muri twebwe, ayo mahoro nagwire mu mitima yabo, mu bwenge bwabo, mu buzima bwabo, mu gihugu hose, mu isi yose, mu mibereho y'abantu umunsi ku wundi, kugira ngo ahinduke urufatiro rwo kugubwa neza muri byose. Ushimwe cyane kuko ibi ngibi bibaye mu izina ry'umwami Yesu. Amen, amen. Shalom, shalom.